Hari urusengero nasengeragamo, Sabe, ni abantu beza, Imana izabaha umugisha. Nabyo ndabigeraho, ukuntu bamfashije. Umuntu wabigizemo uruhare wese kugira ngo uyu munsi mbe ndiho afatanyije n'Imana, Imana izamuhe umugisha. Nageze aho ngaho nsubira kuri wa muhanda gucuruza isambaza n'ubundi. CHK wamaze igihe kingana iki? CHK namazeyo ibyumweru nka 3, kubera ijosi ryari ryatebeye, hari harimo akuma karizamura. Sinzi niba ahangaha wenda hagaragara, hano hose hari harakoshotse, mu mutwe hose hano ubu harimo ibintu by'imirongo. Ibigaragara, ntabwo bari kundekura, cyane ko babona nari nababwiye ko ntwite. Babashije uburyo bankurikirana kugira ngo mpave byibura babona ko ndi muzima. Nishyuye amafaranga arenga ibihumbi, icyo gihe mituweli yari yanyishyuriye yari itaruzuza igihe, yarengaga 100. Ndayishyura, ndataha, mera ku ruhande ndagurisha, ariko ko kugira ngo mbone byibura igishoro cyansubiza kujya kurangura Nyabugogo. Ngira amahirwe ndayabona rero, njya ku muhanda, njya gucuruza ntwite yanda, kandi niko ikuru, niko abana bakeneye byose. Ujya kwiga maternelle ntabwo ari kujyayo, ubwo bose babaga bicaye impande yanjye. Ndakarata, ariko ibyo bita gukarata neza neza, ndakarata, ndicara, ndakarata ntwite. Ubundi nagiye kubyara mvuye ku muhanda gukaranga isambaza. Uwo munsi? Uwo munsi. N'ubwo bwose nakoraga, nakoreraga inda. N'ubugari nabwo ntabwo nabonaga, ni bwa bugari nyine, ni ukurya kugira ngo udapfa. Igihe cyo kubyara cyarageze rero. Ngiye kubyara, hari umumama w'umusilamu yarambwira ati: "Niwumva inda igufashe uzahita umbwira." Nti: "Yego." Numvishije mfashe, ndavuga nti: "Tugende." Narahanaguye akavarize k'umwana wanjye wa kabiri, narakakubye n'icyangwe, nta kintu kirimo, habe n'isarubeti, karimo ubusa. Arambwira ati: "Tugende." Nterura ya varisi irimo ubusa, ati: "Tugende kwa muganga." Tukigera ku muhanda, Imana izaha umugisha, hari abantu bakorera umugisha mu bintu rwose batazi. Mpita mpura n'umugabo ufite imodoka ya Benz nziza, y'akavatiri keza ka Benz ka beige, ndakibuka. Arahagarara, ariko menya niba yarabikorewe umusilamu mugenzi we, kuko nawe yari umusilamu, mperekejwe n'umusilamukazi. Arahagarara, ambaza ngo: "Se mugiye kumuhima?" Ntiyego. "Ufite transfert yo kumuhima?" Ntiyego. Ati: "Se ko mbona muri kugenda n'amaguru?" Ati: "Muze mbatware." Ntihoya, nta mafaranga dufite. Ati: "Hoya, muze mbatware." Tugiyemo, tugejeje ku Muhima, ageze arambaza ngo: "Se ufite amafaranga yo gufotoza mituweli?" Ni wapi. "Ufite se amafaranga ugiye gukoresha hano?" Ni reka reka. Noneho wa murwaza wanjye yarambazaga ati: "Se tutabeshyanye, igihe wacururiza isambaza ubu habe n'5000 wabitse?" Kandi ntabyo koko, ntabyo. Ubundi nari naravuga: "Nishaka nzapfe." Numvaga nariyahuye. Nuko ngezeyo, umugabo, Imana izamuha umugisha, Mana, ajya gufotoza mituweli, ajya gufotoza transfert. Arangije arambwira ngo: "Mba nkubwire, sinkuzi nawe ntunzi, ariko nzi neza ko ndi kwandikisha mu ijuru. Ku bw'iyo mpamvu, ikibazo cyose uzagira uzampamagare." Kubera ibibazo, bambagiye kuri bomboni. Uwo mwana wa gatatu nawe barambaze, bambagira kuri bomboni, numva ubuzima bwarahagaze hejuru y'umuntu twakundanye, ariko ntiyabiha agaciro. Mama yari azi ubuzima urimo? Narabimuhishe, kuko ninjye bucura mu rugo, yari kuziyahura. Narabimuhishe. Wenda uyu ngubu umunsi wenda azabibona, ariko byararangiye. Ariko yari azi ko ntwite, ariko ntamubwira ubuzima mbayemo. Nuko ndangije kubyara, umwana wa buri kintu bamufatiramo, bahamagara wa mugabo umwe wambaye lifuti w'umusilamu, ati: "Ngwino hano urebe." Avuga ati: "Abaye iki?" Ati: "Nta kibazo agize." Ati: "Ahubwo twabyaye, twagira ngo uze." Umugabo yaranyumviye. Niba yari ari aho hafi simbizi, niba yari atuye ku Muhima ntabwo mbizi aho yari atuye, ariko nko mu minota itarenze 15 yarangezeho. Noneho abaganga baramubwira ati: "Se ni wowe mugabo w'uyu mugore?" Ntabwo yabihakanye. Sabera avuze ngo: "Yego." "Se ko nta myenda y'umwana mwazanye?" Tubasanga twayibagiwe kubera stress. Ahita afata. Amafaranga n'uwo mudamu bajya mu isoko, bajya kuzana imyenda y'umwana.